Master, njyewe mbora mbabwira yuko intambara yo muri Congo nimukomeza kuyikurikirana, amafaranga yanyu azabashiraho ngo muri kubikurikirana. Njye ndi kubabwira yuko amaradiyo mu Rwanda abeshya, amaradiyo mu Rwanda arabeshya. Ntukagite umwanya wawe ngo uri no gufungura iradiyo yo mu Rwanda, kuko barakubwira ibintu bigukure mu mwanya, ahubwo byaruta ukagira uti ukiyumvira umuziki cyangwa se ukiyumvira ibindi biganiro bitandukanye, ariko ndukurikirana intambara y'Abakongomani. Abakongomani ni abantu babayeho mu buryo butandukanye n'ubw'abandi, mbega babayeho uko ubayeho ubu, ntabwo baba bashaka kugira ngo abe aribwo buryo babaho. Bo ukuntu babayeho, babayeho mu buzima bw'imirwanire. Ubwo rero n'ubishinga barabanza bakwice, barya ibyawe, nibamara kurya ibyawe bice n'abandi. Bo barerekana ko bari kurwana bo ubwabo ku Bakongomani, ariko batari kurwana. N'ubinjiramo ukajya kukiza bahita bakwica bitewe n'uko uri Umunyarwanda winjiye muri deal utazi. Ikintu cya mbere cyo nakubwira.